bitangiriye ahangaha bigaragara ko ari muri parikingi. Hari umugabo uri kubaza umukobwa ati uri gukora iki ahangaha. Uyu mukobwa arangije aramusubiza ati umva wa mugabo we dukeneye kuvugana nonaha. Umugabo aramusubiza ameze nk'uhangayitse ati oya ntabwo dukeneye kuvugana, ntabwo dukeneye kuvuganira ahangaha. Ati ukeneye kuva ahangaha mbere yuko ahita muca mu ijambo avuga ati wa mugabo we ugiye kunyumva cyangwa ntabwo uranyumva. Ako kanya inyuma yabo haturuka undi mugore azahamagara uyu mugabo amwita Maka ati Maka ese waparitse imodoka hehe. Uyu mugabo ahita bibona arangije ahita amusubiza ati hani, bigaragara ko ari umugore we. Ati reba na paritse hariya hirya. Akomeza abwira uyu mukobwa umubwiye ko bakeneye kuvugana ati urabyumva siriyasiri ukeneye kuva hangaha igitaraganya. Uyu mukobwa nawe umeze nk'uhangayitse ahita avuga ati Maka njyewe ndashaka kukubwira ko ntwite, ntwite inda yawe aka kanya. Uyu mugabo ahita avuga ati uratwite. Umukobwa aramusubiza ati cyane rwose ndatwite. Umugabo amera nk'utaye umutwe ari nako wa mugore uri inyuma ari kuza abegera. Umugabo avuga ati oh mana yanjye we ibyo bintu mbwiye biratangaje cyane. Umugabo arishima ndetse n'uyu mukobwa nawe arishima. N'uyu mugore nawe uri inyuma yaba ngaba ahita bibona ndetse nawe aramwenyura. Uyu mugabo Maka ariko arimo guhobera uyu mukobwa umubwiye ko atwite atwite inda ye amubwira ati nukuri ndishimye cyane. Uyu mugore uri inyuma ahita babaza ati ese ni ibiki bijya mbere ahangaha. Uyu mugabo ahita ahindukira yikoroza avuga ati ahem. Umugore akomeza amubaza ati uwo mukobwa muri kumwe ninde. Abangabo bararebana n'umugore akomeza kubareba. Uyu mukobwa arangije ahita asubiza uyu mugore ati ngiyewe ndi girlfriend w'uyu mugabo wawe nyagasani. Umugore agwa mu kantu avuga ati uri iki ngo nguri iki cye. Umukobwa atsimbarara amusubiza ati ndi girlfriend we. Umugore agwa mu kantu. Umukobwa akomeza amubwira ati ngiyewe n'umugabo wawe tumaze amezi 9 tubonana mbese dukundana. Umugabo nawe abishimangira avuga ati unyihanganire ariko ibindi by'uyu mukobwa ari kuvuga n'ukuri. Umugore yaguye mu kantu ahita abwira umugabo we ati bivuze ko umaze igihe cyose urimo kunca inyuma igihe kingana n'umwaka wose. Umugabo azunguza umutwe amusubiza ati cyane rwose niko bimeze. Umugore mu gahinda kenshi ahita amubaza ati ni gute ushobora kunkorera ibi bintu. Umugabo aramusubiza ati unyihanganire unyihanganire ariko uyu mukobwa aratwite bwa nyuma na nyuma ngiye kuba umupapa ndetse ibyo bivuze ko ngiye guhagarara iruhande cyangwa se nkaba ngiye kubana n'uyu mukobwa Jane kugira ngo nyine ngiyewe nawe tubashe kurerana uyu mwana kubera ko ari cyo kintu cyanyacyo ngomba gukora. Muri makeya uyu mugore bari basanzwe babana ariko batarabyara. None uyu mugabo yateye undi mukobwa inda ahisa amubwira ko ikintu cyangombwa cyangwa se cyanyacyo yakora ruko yajya kubana n'uyu mukobwa yateye inda kugira ngo barerane uyu mwana. Umugore mu gahinda kenshi ahita amubaza ati nicyo kintu cyanyacyo ugomba gukora. None se wa mugabo we ni gute kuba wabyarana n'inshoreke yawe ari cyo kintu cyanyacyo ugomba gukora. Ahita amukubita n'urushyi uyu mukobwa utwita bari nako abireba. Umugore ava ahangaha mu gahinda kenshi ndetse uyu mugabo abwira uyu mukobwa Jane ngo bamutegereje mu modoka umunota umwe wonyine kugira ngo ajye kuvugana n'uriya mugore we basanzwe babana. Nguhaye ikaze mu gasobanuye k'uyu munsi. Reba hano hasukande ku ibuto ya like niba ukunda inkuru zidusobanuye ngenda nkugezaho umunsi ku munsi ndetse ukande no kuri subscribe kugira ngo buruko nshyizeho agasobanuye. Niba ukunda udusobanuye uzajya uhita ubona ubutumwa bukubwira ko ngashyizeho cyangwa se igihe ufunguye YouTube yawe agasobanuye nshyizeho ujya uhita ukabona muri dashboard yawe bitagusabye gushakisha. Uyu mugabo yabanaga n'umugore we noneho bamara igihe batabyara ariko uyu mugabo aza gutera undi mukobwa inda. Uyu mukobwa amubwiye ko atwite. Umugabo abwira umugore we ko ikintu cyanyacyo yakora ari uko yajya kurerana n'uriya mukobwa Jane uriya mwana inda nyine yamuteye. Uyu mugabo yaje akurikiye umugore we. Umugore aramwishikuza. Umugabo aramubwira ati nukuri sheri unyihanganire. Okay unyihanganire ntabwo nari ngambiriye ko ibingibi cyangwa se aya makuru uyamenya muri ubu buryo rwose sibyo nari ngambiriye. Umugore mu marira menshi cyane arimo gutemba ku matama ye
ati wa mugabo we maka nukubera iki wankorera ibi bintu. Nje nawe tumaranye imyaka 10 harimo imyaka 7 dusezeranye nk'umugore n'umugabo. Njewe nawe twubakanye ubuzima bwacu. None rebe ubuzima twubakanye muri iyi myaka yose urabujugunyura butwaye. Uyu mugabo nawe mu kwiyumvira hita musubiza ati wa mugore we warakara ukubishaka niba wenda ari byo byakumva umerewe neza. Ariko nje nawe turabizi neza. Nje nawe tubiziranyeho ko ibingibi atari amakosa yanjye. Uyu mugore mu gahinda kenshi akomeza amubwira ati ntabwo ari amakosa yawe. None se ni gute atari amakosa yawe? Umugabo aramusubiza ati wari ubizi ku munsi wa mbere kuva ku munsi wa mbere duhura ko nari nkeneye kuba mfite umwana w'umuhungu. Ndetse imyaka yose twamaze tubana tugerageza nta mwana w'umuhungu wigeze umpa. Umugore ahita amusubiza ati none se maka urimo kumbureminga cyangwa se kunshinja amakosa cyangwa se kunshyiraho icyaha cyo kuba ari njyewe wabaye imbarutso yo kuba unca inyuma. Umugabo ahita amusubiza ati cyane rwose icyo cyaha ndakigushyiraho. Wa mugore we ikintu njyewe nashakaga kwari ukuba umupapa nkaba mfite umwana mbere y'umupapa. Uyu mugore ahita amusubiza muca mu ijambo ati none se njyewe utekereza ko ntari narifuje kuba umumama? Ikintu cyonyine nigeze ndota cyangwa se ibintu njyewe nigeze ndota nk'inzozi kuva njyewe natangirana umuryango nawe wa mugabo w'umaka ni ukuba umumama. Uyu mugabo nawe ahita amusubiza ati rero noneho wirengagiza ibyo bintu by'inzozi zose ariko nta nubwo wigeze utwita. Muri make nko kumubwira ati nubwo izo nzozi wazigize ukaba nyine ari byo warotaga ariko ugomba kubyibuka ko utigeze utwita. Akomeza amubwira ati rero nta mahirwe wigeze umpa nagombaga gushakisha ayandi mahitamo. Uyu mugore mu gahinda kenshi akomeza amubwira ati ayandi mahitamo? Wa mugabo we maka iyi ngiyi ntabwo ari bife. Bife ni kuriya muri restora usangamo indyo nyinshi inyama umuceri ifiriti cyangwa iki noneho wowe ukagenda wihitiramo. Ati wa mugabo we iyi ngiyi ntabwo ari bife iyi ngiyi ni mariage kandi ni mariage ivuga ko tugomba kuzatandukanwa n'urupfu haba mu bihe byiza cyangwa se mu bihe bibi. Uyu mugore nibyo ari kuvuga ngo mbese uyu mugabo ibyo by'amahitamo kwa kundi abantu bamaze gusezerana ubwo nta muntu ubufite amahitamo. Niba warahisemo ko umuntu mubana ari uwo nguwo nta by'amahitamo abagihari urupfu nirwo rugomba kuba rubatandukanya. Ati wa mugabo we ntabwo wibuka ayo magambo uyavuga? Uyu mugabo azunguza umutwe binagaragara ko bino bintu abifata nk'urwenya avuga ati ndakwinginze. Wa mugore we izo ndahiro ni indahiro abantu bo bashaka ko twebwe tuvuga gusa mbese ni ibintu tugomba kugenda hariya tukavuga bikaba birarangiye? Uyu mugore yasetse mu gahinda kenshi asekera nyine ku gahinda. Umugabo akomeza amubwira ati wa mugore we Sasha hano dutuye ni mu isi ya nyayo turi mu isi ya nyayo rero njyewe ngomba gukora icyiza kuri njyewe cyangwa se ikimbera kuri njyewe kandi ikimbera cyiza kuri njyewe ni ukugenda nkajya kubana n'uriya mukobwa Jeanne nateye inda kugira ngo turerane uriya mwana wacu. Umugore yagize agahinda reba nawe amarira ari gushoka hano ku matama kandi nawe ari wowe bibayeho agahinda kakwica. Nubwo abantu benshi cyane kuko nubundi akagasobanuye ni ubuzima busanzwe nge niyemeje kujya mpazanira inkuru z'ubuzima busanzwe zimwe mubona za gatanya zaturutseho cyangwa se gushwana kw'ingo babikinamo filime nka gutya ariko ni ubuzima busanzwe. Nubwo mubona abantu bagenda hariya bakarahira ko bazabana kugeza urupfu rubatandukanije hari abagenda bakabirahira nk'urwenya bakabirahira nk'urwenya kugira ngo wende umuntu yashakaga ko babana ari we babana koko. Rero niho usanga abantu benshi bubatse izi ngo hano haba mu Rwanda ndetse no ku isi yose nyuma yaho babifata nk'urwenya. Muri abo babifata nk'urwenya niho uzasanga umugabo ufite umugore yigendera ku wundi mukobwa ubwo ni inshoreke cyangwa se umugore ufite umugabo akaba yibanira n'abandi bagabo mu bundi buryo naho umuntu utabifata nk'urwenya umugabo we cyangwa umugore we niwe muntu we wenyine ku giti cye aba yizera cyangwa se bagirana n'ibintu bya intimacy cyangwa se imibanire y'ibijyanye no guhuza ibitsina. Uyu mugore niyo mpamvu yagize agahinda kenshi cyane yubura umutwe areba uyu mugabo we makarangije aramubwira ati niba ari uko bimeze noneho genda. Umugabo aramwitegereza cyane umugore akomeza amubwira ati aka kanya ngaho genda ndetse muri ubu buzima wa mugabo we ntabwo nifuza kuzongera kukubona ukundi muri ubu buzima bwanjye. Umugore yararize mu gahinda kenshi uyu mugabo nawe arahindukira ariko hashize akanya
asubiza amaso inyuma azamubwira ati urumva nyine bino bintu mbikoze kubera ko ari byo bikwiriye ndetse nanone ariko nubwo mbikoze nk'ibikwiriye unyihanganire. Umugore mu mujinya mwinshi aramusubiza ati va hano igitaraganya genda. Mbese mu mujinya muteye nko kumva ko adakikeneye kongera kuvugisha umugabo nk'uyu nguyu, kandi nge waho tugereye ahangaha iki cyemezo cy'uyu mugore nagishyigikira. Uyu mugore yarebye mu kirere mu gahinda kenshi aruhutse umwuka mwinshi ndetse nyine ubona byamucanze cyane. Ibyo ntabwo byatinze uyu mugore yaje ku kazi aho akorera arimo kuvugira kuri telefone ati yego nyakubahwa Girini ndetse ibyo tugomba kubagezaho tuzabibashyikiriza, ariko imbere ye hari umugabo hicaye uri gukomeza kumwitegereza ati deliveringi kandi tuzayikora vuba. Ariko uyu mugore arimo kuvugira kuri iyi telefone munda ibintu birabomborana ndetse umugore arabyumva bwira uyu bari kuvugana ati buretse gatoya buretse gatoya. Umugore ahaguruka ahangaha yirukanka cyane ari nako ibintu munda ye bikomeza kubomborana, wa mugabo nawe akomeza kumwitegereza uko agenda. Umugore yagiye anyuranyura mu byumba agera hano mu bwiherero, agera mu bwiherero bumwe ageze ku bwiherero ahitaruka. Umugore yahise aruka muri ubu bwiherero ndetse amaze kuruka yubura umutwe atangira kwiruhutsa kwinshi cyane asohora umwuka anagenda winjiza. Areba ku ruhande afata agapapuro hygienike atangira kwihanagura nyina avuga ati oh mana yanjye we oh mana yanjye we oh. Umugore arangije afata telefone mu mufuka atangira kwandikamo ibintu. Kumbe ibyo yanditsemo ngo ibimenyetso bigaragaza umuntu utwite. Uyu mugore nibyo ashakishije mu gukandaho areba ibimenyetso arebye asanga mu bimenyetso harimo no kugenda aruka. Mbese umugore utwite harimo no mu bimenyetso nyine ko aruka. Uyu mugore abitekerezaho afunga amaso ndetse yega amahanga. Ibyo byarabaye uyu mugore yaje ku rundi ruhande afata telefone ashyiramo imibare arimo kubara nyine icyo bita wenda croque cyangwa se kwa kundi tayima ibara muri telefone amasegonda n'iminota. Iminota igeze ahagarika tayima kumbe mu ntoki afite test de grossesse cyangwa se kano gakoresho abagore n'abakobwa bakoresha barimo gupima kugira ngo barebe ko batwite. Umugore nyine ameze nk'ufite ubwoba kabumbati yagenda afungura buhoro kumbe uyu mugore mu kukareba aratwite. Nyagasani nawe mu kukareba agwa mu kantu areba no ku ruhande ahita areba ifoto ye n'umugabo we. Umugabo we nyine bari hano kuri iyi foto. Umugore mu kamwenyu kenshi ariko kavanze n'amarira areba hejuru iyi foto ari kumwe n'umugabo we ahita yubika. Ngaho ndebera ukuntu ibibazo bivuka. Umugabo we yamusize kubera ko atigeze agira amahirwe yo gutwita yisangira umukobwa umutwitiye. None nyuma yo kugenda uyu mugore nibwo atwite. Ni hahandi uzasanga abagore baba bafite abana babyaye ariko nta bagabo tukabita abafiye mere. Nawe ugatangira ukajya guca imanza ngo uriya mugore ni umusambanyi cyangwa iki kubera ko utaza hahise he. Uyu mugore naba ari kurera umwana se ku giti cye hari uzatekereza ko biriya ari byo byamubayeho. Ari naho mpamvu ntekereza nyine ko kano nagashyiramo nkubwira nti ntugaca imanza ku bintu utazi uko byatangiye umbabarire niba wenda nkakizemo gutya. Uyu mugore yarize amarira menshi kuva twatangira uyu mugore amenyereye amakuru yibereye mu gahinda gusa mbese amarira niyaba ku maso ye ndetse n'ahantu ari gukorera akazi umurebye ku isura urabona ko nta byishimo namba kuko nubwo yashimishwa ko atwite ariko nanone ntabwo yakwishima ko umugabo we yasize muteye inda akisangira undi mukobwa. Kimwe nuko kumusiga agasanga undi mukobwa byonyine niyo yari kuba adatwite nabyo bitari kumushimisha. Uyu mugabo bakorana yamwicaye imbere akomeza kumwitegereza nuko ahitamo abaza ati Sasha umeze neza? Uyu mugore amera nk'utungu ariko aramureba aramusubiza ati cyane rwose meze neza kandi urakoze cyane kumbaza. Uyu mugabo areba ku ruhande kugira ngo byibura abashe kumuvugisha. Uyu mugabo yegeye uyu mugore arangije aramubwira ati Sasha nyine impamvu icyo nshaka kuvuga ejo wari umeze nk'umuntu urwaye cyane mbese bigaragara kurembye. Umugore ahita avuga ati oh ibyo ngibyo mbese mbese meze neza cyane rwose meze neza. Umugore aranamwe nyura umugabo nawe ari nako akomeza kumwitegereza aruhutse umwuka akamubwira ati Sasha ni njyewe ushobora kunyizera niba iki bijya mbere nyizera rwose umbwire. Umugore adaciye ku ruhande ahita amusubiza ati maka yaransize cyangwa se maka yarantaye. Umugabo mu gutungurwa kwinshi ahita avuga ati ushatse kuvuga iki? Ari no gusakuza ariko bareba ku ruhande kugira ngo barebe ko batakwiteza umuntu. Bigaragara ko uyu mugabo yita kuri uyu mugore cyane cyangwa se akaba ari n'inshuti yabo mu buzima busanzwe. Uyu mugabo yaruhukije umwuka mwinshi arangije yegera uyu mugore Sasha
yicara iruhande rwe arangije aramubwira ati Sasha, ibyo bintu ni ubunyamanswa ndetse umbabarire cyane cyangwa se aye musori unyihanganire. Uyu mugore ahita amubwira mu ijwi riciye bugufi ati wa mugabo we, ahubwo ibyo ngibyo ntabwo ari byo bibi gusa, kubera ko uriya mugabo maka yaransize agenda asanze undi mukobwa yateye inda kugira ngo bazarere n'umwana, ndetse nta nubwo ari ibyo ngibyo gusa kiri hejuru ya byose. Ejo nibwo naje kumenya ko nanjye ntwite. Uyu mugabo arabyumva ndetse mu gahinda kenshi uyu mugore aba ariko akomeza kurira cyane ati mbega ukuntu ibi bintu ari umwanda, aka kanya ntabwo nzi ikintu nshobora gukora. Uyu mugore nako akomeza kurira cyane. Umugabo arangije amuhereza papiye mushwari amubwira ati ibintu bizagenda neza wa mugore we Sasha, uzabicamo ndetse ndabizi ibingibi uzabicamo. Umugore mu kwihanagura aramubaza ati ni gute uri shuwa ko nzabicamo? Uyu mugabo aramusubiza ati ni ukubera ko mu bantu bose nanyuzeho uri mu bantu bari top cyane bari competent, kwa kunda abantu nyine barwanira ibyo barimo cyangwa se nyine barwanira aho bashaka kugera, ndetse akaba ari nawe muntu utangaje kurusha abantu bose nagiye mpura nabo. Wa mugore we Sasha, uri smart cyane ndetse uri kayindi. Kayindi ni umuntu navuga ko ari uciye bugufi ariko nanone w'umunyampuhwe, ndetse nanone ukaburiroyo, umwizerwa ukaburiroyo. Rero izo nizo ndangagaciro cyangwa se karite ukeneye cyangwa se uzakenera kugira ngo ibingibi ubicemo, ndetse kugira ngo none ugere no kurundi ruhande uzahagera umeze neza cyane, ibintu bimeze neza cyane. Uriya mugabo maka ni ikigoryi cyane kuko izo ndangagaciro atarigeze azikubonaho. Buriya mu bihe by'ibibazo hari abantu bahura n'ibibazo bakabura n'ababahumuriza nyuma yo kubura n'ubushobozi wenda bwo kugira ngo bakemure ibyo bibazo. Ariko iyo umuntu ageze mu bibazo ndetse nihanganishije abagore benshi baciye muri ibi bintu ndabazi ko bahari cyane mpereye hano mu Rwanda muri diaspora cyane cyane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse no muri Aziya. Kano gasobanuye ndakabatuye mbabwira nti muzabicamo mugere ku rundi ruhande, igikenewe ni umutima wiyoroheje gusa kandi nanone mukaba mufite ubushake bwo kuhaca. Rero uyu mugore nawe niko uyu mugabo amwihanganishije. Umugore aruhutse umwuka nk'umuntu nyine wumvise ko byibura ayo magambo mukomeje. Aramusubiza ati urakoze cyane ndetse aramwitegereza. Umugabo aramubwira ati ndagufite ndi kumwe nawe. Umugore azunguza umutwe kano kantu n'ukuri kankoze ku mutima. Hari abantu baca mu buribwe tutazi twebwe tukagenda tubacira urubanza ku rundi ruhande. Hashize umwaka uyu mugore nyine binagaragara ko yabyaye umwana we arimo kugenda amucunze muri iyi porote bebe nyine imwe ibifite n'amapine bamucungaho arimo kwigendera. Uyu mugabo maka yaramubonye bahuriye ahangaha maka ahita avuga ati Sasha ni wowe wanyawe nawe aramubona ati maka ni wowe nawe. Umugabo yitegerezamo hano muri iyi porote bebe ati oh mana yanjye we, uyu ni umwana wawe se? Umugore ahita amusubiza ati none se wa mugabo we maka, umugore wawe Jane ari hehe? Nyine no kugira ngo atazana byinshi nko kumubwira ati ufite umugore hatagira n'ibindi bintu byinshi urenzaho, ati none se umwana wanyu ameze ate? Umwana wanyu ameze neza? Uyu mugabo maka ahitamera nkuguye mu kantu arengije ahita avuga ati Jane yewe ukuntu byagenze? Burya ibintu ntabwo byigeze bigenda nk'uko nabipangaga nyagasani. Uyu mugore Sasha ahita amubaza ati ni ibiki byabaye se? Uyu mugabo aruhutse umutima maze aramubwira ati reka mvuge ko atari njyewe mugabo wenyine Jane yabonanaga nawe gusa, ya nuko byagenze. Ndetse igitangaje kirenze kuri ibyo nta nubwo umwana burya yambwiraga ko atwite yari uwanjye, nyine icyo nshatse kuvuga ntabwo yabimbwiye kugeza igihe gusa umwana amaze kuvuka. Mbese babanye kiriya gihe cyose umugore amaze kubyara Jane aba aribwo uyu mugabo amenya ko umwana yarabyaye nyine ataruwe. Akomeza abwira Sasha ati rero icyo gihe nibwo Jane yahise afata umwanzuro wo kunsiga yisangira undi mugabo nyagasani. Nta nubwo nari mperutse kuvuga kuri aka kantu bita karuma. Karuma ni ubutabera iyi si itanga. Karuma ni ukuvuga ngo icyo wabibye nicyo usarura, kwa kundi ukora ikintu nonaha
ejo ukagenda ugahura nacyo bidasabye ko ngo abapolisi baza urukiko ruza cyangwa se ngo haze n'abacamanza. Wowe ukora ikintu ejo kikakugarukira. Reba uyu mugabo ku buryo yataye umugore we, mbese ni nkaho nakwita uyu mugabo ko ari umusamazi. Yasamaye agenda yiruka asanga abatamushaka, asiga umushaka. None sinzi niba hano agarukiye bakimushaka. Iyi bayita karuma. Umugore ahita amubwira ati wow, nukuri unyihanganire ku byakubayeho wa mugabo we Maka. Ndetse uyu mugabo Maka niko yari yakomeje kwitegereza iyi porte bebe kuva kare cyane hose, abwira uyu mugore we Sasha cyangwa se umu ex wife we Sasha ati nukuri urakoze cyane. Ati byakabaye kuba byiza iyaba narabaye umupapatu, mbese ngo byari kuba byiza nkuko yabyifuzaga iyaba yarabaye umupapa. Father. Umugore aruhutse umwuka, arangije aramusubiza ati rero wa mugabo we Maka, technically uri papa. Technically ni kwa kundi nyine ibintu biba byarabaye nta kintu wabihinduraho. Ati technically uri papa, byanyabyo nyine uri papa. Umugabo yeguka avuga ati uravuga ibiki, uravugisha ukuri? Uyu mugore arangije aramusubiza ati yego rwose ngiyewe nyuma y'iminsi mike ya untaye nibwo naje kumenya ko ntwite inda yawe. Umugabo arangije aravuga ati wow, none se nukubera icyo utigeze umbwira wa mugore we Sasha? Umugore aramwitegereza arangije aramubwira ati wa mugabo we kuba uri umupapa wa nyawe cyangwa se biological father, kwa kundi nyine uri papa mu maraso. Kuba uri papa mu maraso ntabwo bikugira papa w'uyu mwana. Hano mu magambo y'icyongereza nibwo bisobanuka neza, hari father noneho hakaba na daddy cyangwa se dad. Buriya papa wa father ni uwabyaye umwana, ariko dad ni wa wundi uba warareze akagira uruhare mu kumugore utwite, ndetse yaranamubaye hafi akita no ku mwana. Ati rero kuba uri papa w'uyu mwana mu maraso ntabwo bikugira papa we, ntabwo bikugira dadi we. Umugabo mu gutungurwa kwica ahita avuga ati ushatse kuvuga iki? Njyewe ntabwo ushobora kunjyana kuri cyangwa se ngo unkire kure y'umwana wanjye. Umwana w'umuhungu aba akeneye papa we mu buzima bwe. Uyu mugore arangije aramusubiza ati cyane rwose uri mukuri, ariko uyu mwana wanjye rwose afite papa we, ntabwo ari ngombwa ngo abe ari wowe papa we, rwose papa aramufite. Ndetse ako kanya hahita haturuka umugabo avuga ati none se Sheri Sasha uri tayari tugende? Wa musore wamuhumurije cya gihe akamuba hafi niwe bakomeje kwibanira, bivuze ko ari nawe wakomeje kuba papa w'uyu mwana. Nyagasani. Uyu mugabo arabitegereza. Uyu mugabo ahita avuga ati ibintu byose bimeze neza cyane se, ari nako nyine uyu mugabo Maka arimo kubitegereza. Sasha ahita avuga ati cyane rwose ibintu bimeze neza baby, ibintu bimeze neza. Uyu ni Maka nakubwiraga. Umugabo aramwitegereza. Maka ahita avuga ati buretse gatoya none se mwembi muri? Umugore Sasha ahita avuga amusubiza namukoraho ku mugabo we ati cyane rwose turi mariye. Amezi atandatu mu cyumweru gita harabashize ngewe n'uyu mugabo turi mariye. Uyu mugabo Maka mu guca bugufi cyangwa se mu kugira ipfunwe no kumva ko nyiri nta buryo afite bwo kugira imbere cyangwa se amayira afunze ahita avuga ati ntabwo nigeze mbimenya. Sasha aramusubiza ati wari kubimenya gute se? Ko waburi wirengera nyuma yuko nsiga wari kubimenya gute? Inshuro ya nyuma nakumviseho cyangwa se inshuro ya nyuma nigeze nkumva mu matwi yanjye byari binyuze mu mwavoka, kwa kundi abantu batandukana bagakorana divorce. Ati rero umwavoka waje niwe nakumviseho. Uyu mugabo Maka arangije aramubwira ati nukuri kose Sasha, nkubwije ukuri kiriya gihe nari ndi mu makosa, ndabyemera ko nakoze amakosa menshi cyane akomeye, kandi ndakwinginze aka kanya mbabarira, umbabarire cyane ku byabaye, kandi nukuri nsabye imbabazi mbikuye ku mutima. Ariko nanone ndashaka kuba igice cy'ubuzima bw'umwana wanjye w'umuhungu. Niko abangaba baba bamureba, umugabo akomeza gutaka mba bararebana. Uyu mugore Sasha arangije abwira umugabo we ati squiti, ese wafata uyu mwana gatoya ukaba umujyanye mu modoka? Umugabo aramureba aramubwira ati cyane rwose reka nze mujyane. Bigaragara ko bakeneye akanya nyine kugira ngo aganire n'uyu mugabo Maka. Bamaze kugenda uyu mugore Sasha areba uyu mugabo Maka, arangije aramubwira ati wa mugabo we Maka, ibyo bintu uri gusaba ntiwagakwiriye kubisaba. Uriya mugabo gari tubana yabaye umupapa, ndetse aba n'umugabo urenze cyane wowe uwo wigeze uba we, ndetse n'uwo uteganya kuzaba.
nko kumubwira ati uyu mugabo turi kumwe nta nubwo ushobora kugera ku rwego rwe ndetse nta nubwo wigeze urugeraho. Uyu mugabo arangije ati ariko njyewe, umugore amuca mu ijambo avuga ati nta ariko cyangwa se iyo ariko waruvuze ushatse kwitaka uri ntacyo uricyo. Umwana wanjye afite papa we mwiza cyane urenze cyane mu buzima bwe, ntabwo agukeneye, wafashe amahitamo yawe maka. Ndetse aka kanya nibwo ugiye kwiga, nibwo ugiye kwiga kubaho ubana n'amahitamo yawe wafashe kiriya gihe. Uyu mugabo mutakambira amubwira ati Sasha, ndakwinginze mpa amahirwe ya kabiri, mpa amahirwe ya kabiri. Uyu mugore yaramwenyuye arangije aramusubiza ati none se ntabwo wibuka amagambo wigeze umbwira maka, amagambo wambwiye uvuga uti ngomba gukora icyiza kuri njye cyangwa se ibyo ngiye gukora nibyo bya mbere byiza kuri njye. Rero nanjye aka kanya ikintu cya mbere cyiza kuri njyewe ni ukurera umwana wanjye w'umuhungu umureranye n'umugabo udukunda twembi, njye n'umwana wanjye. Ayo niyo mahitamo meza cyane. Umugore arangije ariruhutsa, arangije ariruhutsa, azunguza umutwe avuga ati ya, arangije acyaho aragenda. Uyu mugore njye nkunze ubuseri yeze bwe. Reba hano hasi kandi ku ibuto ya like niba kano gasobanuye ugakunze, niba ibi bintu hari abantu ubiziho cyangwa se harabuze ibyabayeho, duhe igitekerezo hano muri comment. Ndetse abo bantu rwose turanabihanganishije, kandi niba ibibazo byabo bitaranakemuka rwose ntabwo bizatinda, icyo basabwa ni umutima ukomeye gusa. Niba ukunda agasobanuye ngenda nkugezeho umunsi ku munsi, kanda kuri subscribe. Ndetse reba kano gasobanuye ngushyira hano ibumoso, ni keza cyane. Imirimo yanyu ya buri munsi mbifurije ko igenda icamo, ndetse buri gitondo uko muzindutse mujye muzinduka mumwenyura. Njyewe ndabakunda cyane, Imana ibampere umugisha mwinshi.